Ndi Papa Sava. Ndimba akubisisha nawe Ndimba ariko suko ko umuntu abaramukanye umutima mwiza ngibi byago babiteye biturukanye siniririmbira akazira ayiwe ndapfuye bazanye dore mwabantu dore amatara afunze ataza kugira ngo ninjye ukuroze dore ibyo biguruka nta mababa Ndimba dore amatara afunze Ega Papa Sava ntabwo ari iby'uburozi nikize ahubwo ni inzara rikata inzara iminsi ibiri yose nta kintu nkoza mu nda ntacyo kurya ntacyo kunywa nese iminsi ibiri koko Ndimba nk'umuntu duturanye ko tutabanye nabi nk'ubu ngubu dore soya ngiziriye ibishyimbo mu nzu birahari amahunge mu murima arahari iminsi ibiri ishira mutarya mutanywa iyo uzuka bimbwira ntabwo nari kuguha ibintu mukagenda mukarya ari sinabiguhera ubuntu byo ariko nyine wabazabikorera n'ibyo byabaye gutyo yagenze noneho rero Ndimba ubwo ari inzara nyura hariya ku rubavu rw'inzu yanda unyure ku rubavu rw'inzu nanjye duhurire hariya ngo amazi ukarabe urya umushyushyu hanyuma urayarenzaho genda shaki wenda kuri uwo mushyushyu n'ayo mata ubonye nk'agaceri ndetse n'akanyama wenda oya wowe ibyo twabishaka nyuma nyura mu rubavu rw'inzu nanjye nkuzanira amazi hanyuma ukarabe ibindi turabireba nyuma umaze guhera gira vuba nyaruko uzana uwo mushyushyu ndebe ko wandamira unshyira n'utwo tuntu mu mufuka ndebe ko naramuka kabiri naho ubundi se umva mugabo wumvira mu mazi w'intobera amazi ndakaraba ibirenge hasoni ese ubwo Ndimba ati nsize ku irembo arembye avuga nk'urimo gusamba niwe nsanze ahangaha yatunaye cyangwa haje fotokopi na original genda ntabyo nyiguhaye se Papa Sava uwo mushyushyu se urabihinduye usanze wahagaze nabihinduye kubera iki mushyeshye usanze wahagaze urabihinduye wese kubihinduye wari waje hariya ugenda nk'uwenda gupfa warabye warangije hanyuma ukajya uvuga ijwi ridasohoka nk'urimo gusamba we ntabwo ubihinduye nkagera hano nkasanga uje wirukanka nk'isha warangiza ugatangira kuvuga kurusha isandi nanjye ndabihinduye mvira ahangaha ntabyo nyiguhaye umva Ndimba reka nkubwire uwo mutwe wagupfubanye none se na ya mata se ya mata tambika ibirenge umvira mu rugo ujya guteka imitwe ahandi uwo nguwo wagupfubanye umva imitwe nk'iyo yawe hano kwa Papa Sava ibiri cheap